Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese haba tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ni wewe mutaramu wa mbere wewe dutangirana amakuru utegereje yuko ajyaho tugahita dukomezanya niyo mpamvu tukwemera cyane ikaze rero kuri mwese ngo tujyane muri aya makuru niba ari ubwa mbere wabugeze hano kuri Rwanda Paparazzi TV ukaba aribwo ukihagera nawe tuguhaye ikaze muvandimwe wino twibanire muri aya makuru noneho ubundi tuhashumikire rimwe dukubite yo subscribe vuba na bwangu noneho ubundi twihute tujyane neza neza muri aya makuru ari uko twamaze kumenyana fresh noneho ukande kuri subscribe kandi no kunzogera noneho tuhashumike kuko ni ka kazi twiyemeje reka twihute niba mwamaze kubikora tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru ya kano kanya ngiye kuba ndi kubagezaho amakuru yandi asohotse andi makuru atugezeho kano kanya yihutirwa cyane na igihugu cy'Uburusiya kirimo gishinje perezida Zelensky kwibagaze ngo yacaga mu gihugu cye yerekeza mu gihugu kitwa Moldova. Moldova murayizi iri mu majyepfo ya Ukraine niho rero niho Uburusiya buhereye ngo nyuma yo kugenzura bukaza kubona yuko umugabo witwa Perezida Zelensky cyangwa tuvuge Ukraine yose ngo yibaga amavuti yibaga gaze yacagamo hagataho muri iki gihugu cya Ukraine ahantu hitwa Suza niho ngo iyi miyoboro ya gaze yacaga noneho ngo baje kugenzura basanga Ukraine ngo yibaga gaze kuva imyaka n'imyaka yose yayitwaraga ibingibi rero Burusiya nubwo bwabishinje Ukraine yabakwenye ndetse labaseki bakubita urw'amenyo irababwira itahubwo umusazi yasazabura naho apfunda umitwe ati ku buryo mugeraho kuvuga ngo Ukraine iragerageza kwiba gaze y'Uburusiya ati ibyo muvuga ntabyo muzi mufite gaze yanyu tukagira yacu ndetse ibingibi umurusiya yabitangiraga proof agerageza kwerekana yuko imyaka myinshi ishize Ukraine yari ifite intoki ndende zo kwiba gaze ngo ku buryo pipeline zacaga mu gihugu cya Ukraine hari ukuntu bari baraziciyemo kwaje noneho bakajya babasha kwisaguriraho bafata izindi pipe bazubakiraho noneho zikajya zisupplyinga muri Ukraine ngo zikajya zisupplyinga muri Ukraine Rusia ibicishije muri gaz promo y'Uburusiya ariyo ishinzwe gusupplyinga amagaze yose n'amavuta by'Uburusiya yavuze ko bakoze ubushakashatsi ubijyanye n'ubwishyu bwa Moldova ndetse n'ibindi bihugu nabyo byacishaga pipeline muri Ukraine noneho bakoze ubushakashatsi aje gusanga amavuta boherereza Mbega amavuta na gaze boherereza ibi bihugu uko ari uko hafi bigera muri bitatu amafaranga baba batanze abari makeya kandi ngo izo gaze zikoreshwa mu buryo buhagije babaha n'amavuta menshi na gaze nyinshi ariko kandi ibi bihugu Moldova na Hungary ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye byafatiraga amavuta hano aciye muri Ukraine ngo baje kugenzura basanga amavuta bohereza menshi ariko bakishyura amafaranga makeya nibwo bakoze research nyuma yo gukora research baje gusanga koko mu by'ukuri hariho akantu k'akadefo ko kutamenya neza iyi gaze ahantu zaba ziyobera mu gushakashakisha baje gusanga ngo aya mavuta atwarwa na Ukraine ibi nabyo bimenyekanye ejo bundi ariko mu gihe cyose babanye bari mu mibano mwiza ntabwo byari byarigeze bigaragara niho Ukraine ivuyeyo bicishije kuri ministeri kuri minister wabo w'ububanyi n'amahanga abakubita urukwene narabaseka ndetse arababwira ati ibyo muvuga nta nibyo muzi mukwiye kujyana mu bitaro bakajya kubavuza kuko ntabwo muzi neza ibyo muvuga Ukraine dufite gaze yacu
ndetse rwose ku buryo nta n'ikibazo cya gaze dushobora kugira kereka hari yaramutse yabaye nk'ikibazo igashira cyangwa se ikagira ikindi kibazo ariko bitari ibyo ngibyo ntabwo Ukraine iri ku rwego rwo kubishobora kwiba gaze yacaga mu gihugu cyabo ndetse ibingibi babifashe nkaho uburusiya aramatakira ngo hi yo kugira ngo babone urwitwazo rwo kuvuga yuko Ukraine yabatwariraga gaze kubera ko bari gushakisha handi bazajya bayicisha nyuma yuko ngo igihugu cyacu cya Ukraine kibafatiye embargo kikababwira yuko kidashaka kongera kubona izi pipe za gaze zica mu gihugu cyabo ndetse na Hungary bakaba byo baranayikuyeho bare yibwiye bati wori naduye nta mpamvu yuko kwemeza gukoresha gaze cyangwa amavuta aca mu gihugu cyanjye kandi ubizi neza kuri aduye nka kintu wigeze udufasha muri iyi ntambara turimo n'uburusiya Hungary yo bwose no mu busanzwe isanzwe itumvikanaga na Ukraine byose umubano mubi watangiye aho iyi ntambara y'Urusiya na Ukraine yatangiriye Hungary igerageza gukomanyiriza Ukraine ku bintu byose byabaga bishaka guca mu gihugu cyabo Hungary yarabyangaga ibi rero nibyo byatumye Ukraine ifata umwanzuro wo guhita ikata amavuta yajyagayo kugeza ubu ntabwo bari bakibasha kubona amavuta aturutse muri pipe zica muri Ukraine ibingi bi Ukraine nubwo mu Rusiya abiyishinja ahubwo we babavuyeyo babaza mu Rusiya ibintu amaze kwiba mu gihugu cya Ukraine none arababwira ati twebwe ntabwo turabajura kimwe nkambwe ahubwo ikintu gitangaje ni ukuba muri abantu babajura mwitwaza ko muri igihugu cy'igihangange gikize ahubwo ikigaragara mwanakiriye ku bindi bihugu muhora mugenda mwiba uyu nguyu ni Dmitry Kuleba niwe wari ugerageje kwataka abarusiya ubwo bageragezaga kwataka Ukraine bavuga ko yibaga gaze yajyaga muri Hungary ndetse na Moldova arababwira ati ibyo muvuga ntabyo muza ahubwo mukwiye kujyanwa nk'indera mukajya kuvurwa kuko ntabwo kubona mutinyuka munabizi ko Ukraine ngo dufite gaze yacu mukaba munatinyuka mukanavuga muti twebwe ngo turiba gaze zanyu iyo tujya kubishaka tubataje tutaranabemereye yuko izi pipe zanyu zica mu gihugu cyacu ariko kubera ko twari tukibanye neza ari amahoro turabihorera muzicishamo none mutangiye kwigamba muvuga yuko twabibaga gaze ahubwo biteye isoni cyane kuba ari mwebwe mushobora kubivuga ko imyaka yose mucisha gaze mu gihugu cyacu muyohereza mu bindi bihugu ku nyungu zanyu none murimo muritonda mukavuga ngo twabibaga gaze nta gaze zanyu dukeneye dufite izacu yindi military kreba niwe wagerageje gusubiza aba bategetsi b'Uburusiya bakomeje gushinja Ukraine ko yakomeje kujya itwara gaze ijya Moldova ndetse na Hungary na Czech Republic ni ibihugu byinshi byacishagamo gaze mu gihugu cya Ukraine ariko kandi byose pipe ariho yacaga ikabasha gusupplyinga mu bindi bihugu kugeza ubu rero Uburusiya bwo ntibwatinye kuvayo bukavuga buti Zelensky ni umujura w'urwego rwo hejuru ati rwose kugeza ubwo yatwibaga gaze twoherezaga mu bindi bihugu ati tukajya tubona fakture ziza ari nini kandi gaze tuba twazi bahaye tukibaza aho niba hari ibindi bihugu bizikoresha bikaducanga kumbe umukobo yafungiyeho yindi pipe ku buryo iriya gaze ijya muri Hungary igenda noneho nawe agasagura iyindi yinjira mu gihugu cye ibingibi Ukraine yabiteye utwatsi ibita abasazi ngo bakwiye kujyanwa indera ngayo nguko rero nayo ni amakuru aba ari kutredinga tukavuga duti tugomba kuyakubita abataramu bacu vuba na bwangu reka dusubire.